Kaunga mutsinzi chipe ya Rayon Sport ntago bundi bisanzwe ko sana izinda Rayon Sport muri championnat uyu munsi niye motivation mu fitida sana eh mu byukuri murakoze nuko nayo nabivuze mbere intsinzi twa twabonye hano ku mukino wa Espoir ni intsinzi yatwongereye imbaraga ku buryo twishyizemo ko kuri iki kibuga cyacu na equipe niyo igomba kuhava tutitaye ngo ni Rayon Sport cyangwa ni iki equipe ari yose mu byukuri twari motive ubuyobozi bwari buturi hafi twari tumaze iminsi ibiri muri lokale mu byukuri ni match twari twiteguye cyane uburyo twagombaga kubona intsinzi gukinira kuri kino kibuga ko mwakinaga ku kibuga cy'ibita ku mwaka ushize no myaka yabanje ubona hari itandukaniro rya byarabahaye nk'abakiri eh mu byukuri itandukaniro rihari urabona iyo ukina ku kibuga nka kiriya cy'igitaka wajya ku kibuga cyiza kugira ngo uzamure urwego ni ikintu kiba gikomeye ariko nk'iki kibuga twabonye twawe n'umukuru w'igihugu nk'uko murambivuga ni ikintu cyiza cyane ubona yuko buri mukinnyi wese yazamuye urwego dukorera n'imyitozo tugiye twagiye gukina i Kigali ku bibuga byiza ibyo ari byo byose imibiri yacu iri fiti nk'aho ku giti cyawe kinanga n'ikipe wahoze ukinira Rayon Sport gutsinda ikipe wahoze ukinira bivuze iki kuri wowe mu by'ukuri cyane cyane mbere ndashimira ikipe ya Rayon Sport ni ikipe yanyubakiye izina kugeza amaginga ya ngaya nyigenderaho kuyitsinda ni ibintu binshimisha cyane nk'umukinnyi uba warakinye mu kipe nka Rayon Sport ifite abafana benshi bangana kuriya ukayikuraho amanota atatu ni ibintu byiza cyane nk'intego mufite nka Sunrise mutoza mushyashya Barcelona n'iki yazanye mu ikipe nize intego mwahawe nyine muri uno mwaka mushya wa shampiyona mu by'ukuri umutoza wacu ni umutoza deja sinavuga ko ari umutoza ahubwo ni umwarimu ni umuntu ugerageza kutuba hafi umunsi ku munsi akatwigisha ibijyanye n'ubuzima bwo hanze uburyo umukinnyi agomba kwitwara mu by'ukuri ubona ko ari umutoza watuzamura urwego cyane mu buryo bufatika mu by'ukuri intego yacu ubundi buri ekipi yose tugiye guhura nayo tuba dufite intego yo kuyitsinda tukagenda tubara amanota kuri buri mukino ku buryo twifuza ko faza ari nibura yagira dufite amanota 30.